Blog Talk Radio. Reka nongere mbahe ikaze bakunzi baraditeme turi kumwe kuri uyu mugoroba ni ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 10 umwaka 2021 nitubashimije hapa mu kiganiro uyu munsi aho tugiye gutangira ikiganiro cyacu nkuko mumaze kubimenyera turaba turi kumwe na bwana Ngombwa Penon mwisesengura mu kanya katarambiranye ndahita mwinjiza muri studio maze dutangiye ikiganiro cyacu. kuko u Rwanda ni erega kiriya gihugu nubwo mubona kiyobowe n'abantu nge mbona bitwara nk'agatsiko k'amabandi yitwaje intwaro ubundi yemeza afata akabona bikurikije amategeko akaba agomba no kuramya umuntu wamushyize aho ngaho. Ikibazo ni uko abantu bafashe ubwonko urabona izi za kaminuza twiga ubundi twigamo ubumenyi ntabwo ubundi wakagombye kurangiza kaminuza hari ikintu ukuyemo ariko ntabwo ushobora kumbwira ko umuntu agenda akajya muri kaminuza akiga yarangiza noneho agafata ubwonko ibintu byose yize ubwonko bwakabwimurira mu gifu bikaba bya bindi abarundi bavuga ngo ntawuvugana indya mu kanwa. Ntabwo ikibazo abantu bose barabibona ndibuka ko twajyaga duca imanza twava mu rukiko ugasanga urimo uraburanisha idosiye bahimbye ukabaza umushinjacyaha uti ibi bintu ko bidasobanutse ibimenyetso byawe ni ibihe ibi bintu uvuga ko bidasobanutse hanyuma wamara gusohokamo tumaze gukuramo za toje z'abacamanza abashinjacyaha bari bagenzi bacu mukagenda mukajya nk'ahantu kunywa nka koka cyangwa se mwicaye muri pose ukubuntu barakubwiye atari ko ati buri ubumbaza biriya bintu iyi systeme dukoreramo urayiyobewe uko ikora ati umaze iya dosiye urabona ati nanjye ndabizi ko bayihimbye ariko ngomba kuyidefanda uko imeze none uragira ngo mbigirende. Donc ni ukuvuga ko ibyo bintu bagiye babibwira abantu hari abantu bahunze muri 94 jenoside irimo kuba baravumbuka baragenda barirukanka ubu abo bantu bari mu mahanga abo bantu bashobora kubabwira ibyo bashaka ariko nta muntu ngiye ushobora kumbwira ibintu ejo bundi twari twicayemo nzi uko bikora nzi uko babihimba nzi ushobora ibyo bintu mu bantu ushobora kubibeshya nanjye ndimo oya ibyo ntabwo bishoboka. Ubwo rero umuntu uri mu Rwanda naguma nibye hanyuma abandi batwumva nkuko rero nabibasezeraniye ubushize nzagerageza kujya nkoresha iyi audio ya Evode Uwizeyimana igihe cyose bishoboka. Uyu yabaye minisitiri wungirije w'ubutabera ubu ni senateri ndetse aha yabivugaga ari muri Canada atarashyira ubwonko bwe mu gifu ariko aribwo arimo abutegurira inzira. Ubu rero nawe ari muri abo ngabo bafashe izo mpamyabumenyi n'ubwonko bwabo n'ibyo bize bwose bagashyira mu gifu cyabo bakaba ari muri babandi basigaye batavugana indya mu kanwa nk'uko yari amaze kubivuga. Nk'uko rero nari maze kubabwira sinshaka gutinda amakona reka nakire mugenzi wanjye Penon Ngombwa muri studio. Benon niba unyumva nongeye nguhaye ikaze kandi ndagushuhuje wakoze kuba turi kumwe muri ikiganiro cyo kuri mugoroba.
urakoze cyane Jean Paul ndagusuhuje n'abandi bose turi buze kugirana bari buze kuba bakurikiye ndizera ko tuza kugira ikiganiro cyiza kandi ndanagushimiye nanone iryo jambo ucishijeho biratangaje cyane ndaza kugira icyo tubivugaho urakoze cyane urakoze urubuga n'urwawe ni mu kanya reka mbanze mbwira abadukurikiye ibintu bitari buze kuganira ko by'ingenzi ni uburyo Kagame yatangatanzwe mu isi hose ntimukangwe n'izi ndege na kuri arimo afata inzira yurira ajya za Dubai akajya mu manama ya UN ibyo ni bikangisho nabyita ibikangisho gusa ariko ibimenyetso biragaragara ko ingoma y'igitugu iri habi cyane imeze nabi cyane kandi icyo twari dutegereje gusa ni igihe aho kariya gakingirizo kari gafunze ku maso y'abanyamahanga kavaho yes so kuvuga ko aribwo akarengane gatangiye kuba ntabwo aribwo bibaye abanyarwanda barenganye kuva kera basenye kuva kera bashimuswe kuva kera ariko byageze aho akora mu jisho abamugaburiraga abo babandi nawe ubwo yitaga ngo papa ariseka abandi bakuru b'ibihugu ubu nawe yagezaho noneho abakora mu jisho arabashotora ibyo byabaye nyuma y'aho Rusesabagina ashimutiwe ntako batagize bavuga bati gerageza ukore pretense ugerageze gusa naho ukora igisa n'ubutabera turebe noneho duhinyuze ibyo bintu byose byaranze Rusesabagina yimwa ubutabera mu buhe buryo yimwa umuavoka umuburanira uwo yihitiyemo ibintu bundi biri fondamental mu buryo amategeko agomba kubahirizwa igihe cyose kuko uregwa abari mu maboko ya leta y'ubushinjacyaha bafite ibimenyetso bashaka kumushinja iyo wowe ubwawe nka leta cyangwa se ubushinjacyaha nta kintu wirega wumva koko ufite umunyabyaha imbere y'ubutabera uhita umureka ukavuga uti turaguha chance yo kugira ngo ubone icyo bita fair trial kuburana mu buryo butabogamye kuko twebwe nka leta twagufashe dufite impamvu dufite ibimenyetso simusiga dufite impamvu ituma tubwirwa ko cyangwa se twizera ko nitugushyira imbere y'ubutabera umucamanza utabogamya kumva ibimenyetso byacu azagucira urubanza icyaha tukurega kiguhame ubundi nicyo ubutabera bukora nako ubushinjacyaha bukora buzana umuntu uri ku mapingu kubera ko yambuwe liberty ye ibisigaye bindi hari procedure zigomba kuba zarubahirijwe kugira ngo bamufate ikintu cya mbere cya kabiri nuko iyo ageze mu butabera baba bafite confidence yuko hari chance nyinshi cyane ari byo bita burden of proof mu mategeko ibyo bavuga bati hari chance nyinshi cyane ko uyu muntu azahamwa n'icyaha tumurega mbese mu yandi magambo no kuvuga ngo ntabwo tumuhimbira ntabwo tumugerekera nta kintu kindi nta rwango dufitanye nawe ahubwo ni kubera impamvu z'ibyaha byo kumura ibyaha cyangwa se guhana ibyaha ni nayo mpamvu twamufashe iyo burden of proof nyine mvuga ko ari ibimenyetso byinshi simusiga ndetse chance nyinshi ko azamwe n'icyaha ariyo standard aribyo bita ngo ni beyond reasonable doubt mu rurimi rw'icyongereza ni ukuvuga ngo iyo standard bashyiraho niyo kuvuga ngo uri beyond uri hejuru birenze mbese gukekeranya birenze gukeka cyangwa se kumva ko yaba yarakoze icyaha birarenze biri ku rwego rwaho ushobora kuvuga uti uyu muntu nubwo yenda bishoboka ko nubwo yaba ataragikoze byaba biri kuri purusa ntoya cyane ariko 99 ibi byaha bishobora kumuhama iyo rero ubutabera cyangwa leta ifite ibyo bimenyetso ikaba ishobora kuba iri confident ko ishobora gukoresha iyo burden of proof ntabwo izana ariya manyanga ya Kigali mwabonye yo gutangira kuvuga ngo ntabwo waburanirwa no mu Birigi kandi nawe ubwo ari umubiri oya ntabwo wahitamo umuntu kuburanira
ibyo byose biba biri violation ya droits z'umuntu uregwa ibyaha nka biriya bishobora kukwambura liberty yawe ukajya gufungwa iminsi yose. Hari ibintu Kigali itajya yumva, imanza zikorwa mu nkiko za gisivili, impamvu burden of ya proof yayo cyangwa se uburemere balance baha icyo kigero cyo kugira ngo umenye uburyo wahana umuntu ku manza za gisivile. Bari abantu bamburanye, bari abantu bari mu ngo nakoza imbonezamubano, bari abantu se bariho bahangana kubera cyangwa imitungo n'ibindi. Ibyo bintu bibarwa kuri 51 51 kuri 49. Ni balance imunzani bashyira ku munzani. Ibyo yavuze n'ibyo yavuze, bakafata ibyo yavuze birenzeho gatoya, ariko kubijyanye na ziriya manza ziregwa abantu bazafungwa, niyo mpamvu ikigero kiri ku rwego rwo hejuru. Kigali ntabwo ibizi ibyo bintu, cyangwa se irabizi ariko ikabyirengagiza, nk'uko Evode nawe ubwe amaze kubitubwira. Ntabwo nshaka gutinda kuri iyi introduction y'ibi bintu by'imanza. Ndashaka kuvuga uko Rusesabagina atabonye fair trial, bamwe mu avoka yihitiyemo, bamwima ko aburana n'abantu bashaka impamvu zitumvikana. Bafata umuntu w'umuavoka wari uvuye mu Burayi kugira ngo yobserve arebe isomwa ry'urubanza, yirukanwa mu gihugu huti. Ariko mu gihugu hari abandi bantu bazana bavuye ahantu tutazi, za Israel, za niba ari Libya na hehe, baza hariya. Ubu barakora akazi abanyarwanda bamwe ntibanagafite, ngo kubera akamanyu cyangwa se komisiyo Kagame aba yarariye muri izo mpunzi. Ariko ngo umuavoka uje hariya kuza kuobserva urubanza rw'umukiriya we, ntabwo bikwiriye ko yahagarara imbere y'ubutabera cyangwa se mu rukiko ngo yumva akurikirana isomwa ry'urubanza. Nta kintu ari buvuge cyangwa se ndabibaza ikibazo bisanzwe. Ikindi cyagaragaye mu rubanza rwa Rusesabagina ni uko batigeze bakwestioninga cyangwa se bacross examining uriya mutangabuhamya wa leta ngo niwe niyo mwungeri. Ibyo bintu byose amahanga yarabibonye. Icyavuyemo nuko bari bategereje baravuga bati yenda hari Kagame yabonye pressure cyangwa se yasobanukiwe n'icyo twifuza, reka noneho tumuhe chance yenda igihe cyo gusoma urubanza azagera havuge ati, bazabwira abacamanza babwira ati no guilty, ntabwo ibyaha bimuhama, byose ibimenyetso mwatanze ntibikwiriye. Yenda avuga ati abacamanza bazaba independent, bigenge, noneho barebe ko bavuga bati icyaha mbese ashaka kwerekana ko afite ubutabera bukora. Ibyo byose icyo gipimo yarakinaniwe. Ni ukuvuga ngo bamushyiriyeho urukiramende. Sinzi ko mwese mwasimbutse urukiramende, harimo n'abatarasimbutse, ariko babonye n'abasaza babo barusimbuka. None Kagame yarunereye. Niko byagenze. Niyo mpamvu ngira ngo nakire Benon tuze tumubaze cyangwa se tuganire hamwe kuri iriya resolution y'Ababiligi ya European Union. Yes, European Union ifite headquarters mu Bubiligi, ariko sicyo nashaka kuvuga. Ububiligi ni membre usanzwe, ariko ntabwo ari aho ngaho gusa, ni henshi cyane. Barakurikiye urubanza bitonze cyane. Ububiligi mu minsi yashe twavugaga uburyo barakaye n'inama yabo igasubikwa, Kagame abishongoraho na Vincent Biruturiya mu muti washyize ubwonko mu gifu, nawe kimwe ngo nimwe muri bariya Evode avuga. None uyu munsi bababwira ati reba noneho ibyo kwa Rusesabagina, reba icyo wabikoraho. Biramunaniye, ayishyizeho igizire arrogance. None nibyo nise kurukiramende bamupangiye, baravuga ati hano hasimbuka turakomeza turonze duhumirize. Birananiranye, aribyo nise kurunera, arananiwe gusimbuka urukiramende. Basetinze bara hafi cyane, none biramunaniye. Ntabwo ari aho ngaho gusa Benon, hari filime documentary irimo itegurwa muri ino minsi, izasohoka igihe cyayo ntiturakimenya, ariko tuzakomeza kubikurikirana hafi tubabwire uko development zayo zimeze. Ariko banonsheje ko igiye gutangira, izaba irimo
fabrication biriya bintu by'amatekinika bya Kigali izaba irimo impfu zitunguranye, disappearances, itangazamakuru ryanizwe, abantu bapfira muri gereza, kandi ibyo bikazaba bishinzwe kugira gusa ngo beexpose iriya filime Kagame yashyize mu baturage cyangwa se yashyize nako mu banyamahanga kuruta ko ari no mu baturage. Hari yindi yabaye, murabizi skandale yazanye mu gihugu, untold story, ku buryo na BBC bahise bayifunga. Ntabwo Kagame ajya yihanganira icyo kintu nk'icyo ngicyo za critique nk'izo ngizo. Ntabwo ikibazo cya muri European Union iyi resolution batanze bavuga ati dushingiye kuri iki, ni nko ku muyandi magambo bavuga ati tegeko mpuzamahanga yose ryayahonyoye, yarayaribase, yarayakandagiye. Reka mpe ikaze bwana Ngombwa Benon, ndabizi ko iriya resolution wayisomye witonze. Uretse resolution ubwayo, ibintu tumaze iminsi tuvuga yuko Kagame azageraho akaba umubirizi mu kanwa k'abanyamahanga. Uko bigaragara ntabwo biri mu bitwara igihe kinini cyane, biragenda bigaragara ko atari propaganda, birimo biragaragara buri wese ko Kagame bamuhaza. Ikimenyetso kimwe gikomeye cyane Benon ndetse n'abandi badukurikiye, mwibuke ko ejo bundi Kagame ataje muri UN, ataje uzi ko akunda kuzerera, ari umuntu wikorera karago ahantu hose mu gihugu, hanze cyane cyane hanze y'igihugu. Ntiyaza muri UN kuhavugira ijambo, ryarivugira kuri internet. Ejo bundi ajya mu Barabu, ajya muri Mozambique n'ibindi. Ibyo byonyine cyari ikimenyetso kuri twebwe kigaragaza ko burya si buno papa bishobora kuba amubwira ati waracutse, cyangwa se ubu ntabwo tukiri buddies, ntabwo tukiri friends. None uyu munsi kumva ataraje muri Amerika byari ikimenyetso gikomeye cyane kigaragaza ko afite relation zitari easy hamwe na West, ahantu yari asanzwe ashininga ajya mu Barabu. Ejo bundi yenda tuzamubona no mu Bushinwa no muri Korea n'ahandi nk'aho. None uyu munsi resolution ya European Union yasabye ko bakora evaluation, bongera bakagenzura ubuhahirane, trade cyangwa se aid baha u Rwanda. Iriya nteko yatoye kuri 600, abantu babiri bonyine nibo bifashe, nibo batatoranye n'abandi. Ni ukuvuga ngo overwhelmingly nta n'ugwana bwo ni majority, ni boss babiri bonyine, niba nabisomye neza nawe uraza kunkosora, nibo bonyine batatoye basaba ko iriya komisiyo ijya kugenzura imikoranire ya European Union n'u Rwanda ndetse n'ubufasha babahaga. Ingaruka zayo urabona ari izihe? Benon, nawe wabisomye, wowe commentaire zawe kuri ya resolution. Bwana Ngombwa Benon, ijambo ni ryawe. Urakoze Jean Paul. Nabikurikiranye, ariko ibyo European Parliament yavuze, ariko cyane cyane umuntu yanahera no ku ijambo Evode Uwizeyimana yavuze mu by'ukuri, avuga ati imanza zibera hariya turazizi, tuzi uko zikorwa, tuzi uburyo zisomwa, tuzi uburyo zicamo. Avuga ati byose ni ibihimbano. Ikintu cya mbere urabanza ukareba ariyemerera ati umuntu ukorera hariya kereka iyo ubanje ukagurisha ubwonko bwawe ukabushyira mu gifu ugatangira gutekereza mu nda. Ariko noneho uyu munsi ukajya ugasanga niwe bahinduranye mu myanya. Uyu munsi akaba yabaye wungirije ubutabera, uyu munsi ni senateri, ibintu bene nk'ibyo. Ibyo bihita bikwereka abantu bari mu nzego z'u Rwanda
mu buyobozi mu by'ukuri ku buryo n'ibintu byinshi tuba dusaba ibintu byinshi tuba tuvuga ngo bitunganywe bikorwe hari ibyo bajya bavuga mu kinyarwanda ngo ni ugucurangira abahetsi sinzi impamvu babishyize ku bahetsi ariko ni ugusaba abantu mu by'ukuri ibyo badashobora gutanga umuntu kugira ngo bikwereka abantu bari mu bucamanza bari muri ziriya nkiko abo ari bo bikakwereka abantu bari mu miyoborere iyo ari yo yose mu by'ukuri umunyarwanda akaba yajya gushakamo ubutabera cyangwa se n'izindi mpamvu runaka zatuma yifashisha ubuyobozi abantu bari muri izo nzego ni abantu mu by'ukuri ubwonko bwabo bafashe bakagurisha bakaba budafite ikintu na kimwe kizima bushobora kongera gukora kiri mu nyungu z'abanyarwanda kuko n'ubundi byatumye bagera muri ubwo buyobozi mu by'ukuri ntabwo ari inyungu z'abanyarwanda si ibikorwa byiza se bari bagezeho ahubwo ni ukubera ko ubwonko bwabo bari bemeye kubugurisha umwami umwe umuntu wiyemeje kuvuga ngo abanyarwanda bose bamuririmbe bamusingize nabo bajya muri uwo murongo barabyemeza barayoboka ubwo babona iyo myanya ariko Jean Paul ntabyo kuri ibyo abanyaburayi bavuze abadikiteta bose ku isi basoma igitabo kimwe bagasoma chapters zose ariko bagera kuri end chapter bakayisimbuka chapter y'ukuntu uburyo iherezo ry'ubudikitatorship uburyo rigenda iyo uko birangira iyo bayigezeho buri wese ntawe uricara mu badikiteta ngasome arebe uko abandi byarangiye noneho iyo chapter ayimasteringe abashe kuyirenga neza ayirenga ahubwo biga uburyo bakorera operation abaturage mu bihugu byabo bakiga uburyo bafata abantu bose bakabashyira munsi y'ibirenge byabo bakiga izo nzira zose ukabona baragenda biganana aho umwe yakandagiye n'undi ariho akandagira badasobanye noneho bagera ku iherezo iyo ahageze akareba ukuntu bagenzi be babanje byarangiye uburyo baguye mu mwobo aho arahumiriza akanga kuhareba akavuga ati ariko njye nagwamo nk'uko bariya nabo baguyemo ubu byaba ari ibiki iyo shapitire ntabwo bajya bayireba barayirengagiza bagakomeza kurinda bose baguye muri uwo mwobo kubera ko batajya babasha mu by'ukuri gusoma iyo shapitire y'iherezo ry'ibikorwa byabo icyo ni ikibazo cyemereye cyane tugereyo mu by'uburayi ubu ni integuza koko ni ibimenyetso by'ibihe iyo ibicu bikubye ukabona ikirere kirabura mu by'ukuri umenya ko imvura igiye kugwa rero iyo ugiye kureba ukabona abanyaburayi mu by'ukuri bajyaga basingiza u Rwanda harimo n'uwabivuze aravuga ati tugabe kubakira ku bintu byo kuvuga ngo hari ubukungu hari iterambere ariko bagashaka guhagarara abantu ku gakanu ntabwo ibyo bintu bishoboka ntabwo twabyemera ntabwo isi yose ikwiye kubyemera uretse ko n'iryo terambere mu by'ukuri Jean Paul iyo ugiye kubyumva hari akenshi ujya wumva barayicara bakavuga ngo reba amazu yubatswe mu mujyi ngo ubushize ngo kera twasoreshaga amafaranga angana atya makeya ngo ariko ubu turasoresha angana atya ariko mu by'ukuri se Jean Paul ni iki kintu mu myaka 20 n'ingahe ishize kitahindutse ku isi hose nta hantu na hamwe ushobora kujya yewe haba no mu bihugu byari biri mu ntambara ibintu byarahindutse ugiye usangayo inzu nshya usangayo umuhanda mushya wubatswe usangayo ibitaro bishya byubatswe nta hantu na hamwe ibyo ngibyo ni ibintu biterwa na nature n'igihe uko ibihe bigenda bihinduka niko n'abantu bahinduka n'umubare wariyongereye w'abanyarwanda bitewe n'igihe sinzi ko nabwo bashobora kuvuga ngo impamvu abanyarwanda ari benshi nuko twababyaye icyo ni igihe rero nta kintu gishyashya bazanye n'iryo terambere nta gishya barikozemo ahubwo u Rwanda rwakabaye runarikuwe mu by'ukuri iyo usa ngo ntago barushyizeho kiriya gitugu bashyize ku banyarwanda bakareka abantu bagakora abacuruzi tuzi bagiye bicwa bahunze abafunzwe bose bagahabwa amahoro bakabasha gukora ubu u Rwanda mu by'ukuri
ruba ruri ku rwego rukomeye ku buryo rwose binashoboka ko rwanarenga n'aho bajya bakunda kwitiranya ngo Singapore ya Afurika baba baharenga. Ariko n'iryo turufu bagurishaga mu by'ukuri cyane cyane ryo kuvuga ngo iterambere, bakazana ifoto ya convention, ari amafaranga y'inguzanyo baba bafashe bakagenda bakubakisha, n'ubwo bakaba ari igihugu kiri kuri icyo gitugu cyo kwishyura ayo madeni, kandi amazu mu by'ukuri ataninjiriza igihugu nk'uko babivuga. Iryo turufu ry'iterambere bakunda kuvuga, hakiyongeraho n'icyo kuvuga ngo bahagaritse jenoside, birimo kugenda mu by'ukuri mu mahanga babona ko ntabwo ari byo, nta n'ubwo ari n'impamvu yo kuvuga ngo noneho niba warahagaritse, niba harabaye jenoside abantu bakayihagarika, noneho uri buze guhaguruka ukavuga ngo ahantu urica n'abari basigaye, yewe n'abagize uruhare muri iyo ntambara yo kuyihagarika nabo ubwabo ukabahagarara ku gakanu ugatangira kubica uvuga ngo ntihagire umuntu uvuga. Ibyo bintu bitangiye kugera ku iherezo, kuko iyo ugiye kumva uravuga jenoside hakazamo Rusesabagina uzwi neza ko yagize uruhare mu kurengera abantu muri jenoside. Premiering filimo ye bayisohora Kagame ubwo yarabyitabiriye, ntabwo yigeze ahaguruka avuge ngo ibyo muvuga hano muri iyi filimo ndabona mubeshya, yenda bukiye bwaho ngo abihakane. Byafashe umwanya, ageze igihe abona ko inyungu yarateze muri Rusesabagina zidashobora kuboneka. Bigenze bityo nibwo yatangiye kuvuga ati ariko n'ibyo bavuga byose ni ukubeshya. Aragenda azana abantu mu by'ukuri biyemereraga ko Rusesabagina yabakijije, bagaruka noneho bavuga bati reka ni ukubeshya, ntabwo ntacyo yatumariye. Ariko mu by'ukuri filime ikinwa babigizemo uruhare bakanabyemerera. So ikiriho ni uko ubu ngubu nibyo bya bindi Kagame ejo bundi muri rya jambo twagarutseho yavuze, avuga ati ahantu henshi hajya kuba za kudeta biba byagaragaraga ko n'ubundi zizaba, haba hari impamvu nyinshi kandi zatewe n'ubuyobozi bubi bw'icyo gihugu, ariko abantu bagaceceka, hanyuma izo kudeta zaba, cyangwa se n'ibindi bibazo bitari kudeta, harimo imidugararo, ibiki byose, abantu akaba batangira kuvuga za UN n'ibiki byose, bati nyamuneka izo kudeta zatewe n'iki. Ariko ahantu biba byaturutse cyane h'ingenzi ni mu buyobozi bubi buba bwabiteye, noneho bugatarakitinga ibyo bibazo byose, bugakura ibyo bibazo ku gihugu. Mu by'ukuri Jean Paul, hari ikintu giteye isoni. U Rwanda ahantu rwavuye, abanyarwanda imyaka bamaze mu mahanga ari impunzi, abandi bagahunga 94, abandi bagakomeza bahunga n'abahagaritse iyo ntambara, barwanye kugira ngo batahuke, nabo bagatangira guhunga nyuma. Hakaba hari umubare mwinshi w'impunzi, hakaba hari umubare hanze utafata mu bwoko bumwe ngo uvuge ngo abari mu buhungiro n'ubwoko ubu n'ubu, n'abahutu, n'abatwa, n'abatutsi, amoko yose akaba ahunga igihugu. Amagereza akaba yuzuyemo abantu batandukanye, abagize uruhare muri iyo ntambara biti yo kwibohoza yarangiye iboshye benshi, abagize uruhare mu gukiza abantu muri jenoside, ariko gusa kubera ko hari inyungu z'umuntu umwe n'agatsiko ke badashyigikiye, bavuga batoya igihugu ni cy'abantu bose, mureke dufatanye, abantu bose tubagire icyo bavuze, bagira umusanzu batanze, bagira ubwisanzure, bubaka igihugu cyabo ntawe babangamiye. Abo bantu bose bakaba bafunze. Biteye isoni kuba Uburayi, abazungu kuko Kagame akunda kubita, aribo baza kwigisha umunyarwanda kubaha mugenzi we, kubaha uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Twakabaye twarize amasomo y'ibyabaye mu by'ukuri, tukaba tuzi ko u Rwanda nta muntu umwe uri nyiraruko. U Rwanda ntabwo rushobora kuba owned by one person, ntabwo rushobora kuba owned by one tribe. Amoko yose agomba kumenya ko afite uburenganzira bungana mu Rwanda. Noneho natuvuga ko amoko yose angana, ubwo watekereza noneho umuntu, nta muntu ukwiriye kuba
kugira fantasy yo gutekereza yuko mu by'ukuri u Rwanda rushobora kuba property ngo agene ubamo, agene urukiriramo, agene utungamo, urutungiramo, noneho agene n'abo yamburiramo. Ibyo twavugaga yuko aba dictators bose basoma mu gitabo kimwe ariko bakibagirwa chapitre y'iherezo, nuko abantu bose nk'uko dukunda kubivuga iri kosa bariguyemo ryo kugera igihe basa nk'abafite imbaraga mu Rwanda bakibwira ko nta munyarwanda n'umwe ushobora kugira icyo avuga. Amahanga akabinginga, turabizi ko no ku gihe cya Habyarimana yahoraga mu manama yatumiwe bamubwira ati nyamuneka hano isi yose yuzuyemo impunzi zawe, gerageza uzicyure. Habyarimana akavuna ibiti mu matwi kuko yaravugaga ati se izo mpunzi zakora iki, zantwara iki, mfite rubanda nyamwinshi nk'uko yabyitaga ko ubutegetsi bwe yabwubakiraga cyane ku moko. Ariko uko byarangiye turabireba. Uyu nawe rero abanyamahanga kuza bakamubwira ngo nyamuneka reka abantu babafungira ubusa, abantu babicira ubusa, nta mpamvu n'imwe, nta bucamanza buhari, barajya mu nkiko ntibaburanishwe mu buryo buciye mu mategeko. Icyo cyakabaye mu by'ukuri kimutera n'isoni zo kumva abwirwa n'abanyamahanga kumvikana n'abanyarwanda bagenzi be. Ikiba gisigaye rero noneho ni iki? Ni ukuvuga ngo abanyamahanga barakubwira ukavunira ibiti mu matwi, bakubwira ngo umvikana na bagenzi bawe. Mu by'ukuri byaba biteye isoni uri umuntu w'umugabo, umuntu waza akaza kugira agasanga ufite icyuma urimo urakata umwana wawe, akavuga ati nyamuneka reka kubaga umwana wawe, reka kumugira nabi, reka gukubita umugore wawe. Ariko wowe ukavuga ngo none se murashaka kunyigisha uburyo nubaka urugo rwanjye cyangwa ntunga abantu banjye. Aho ngaho nibyo bisobanuro, icyo nicyo gisobanuro Kagame akunze gutanga. Ari ku ijosi ry'abanyarwanda, abamereye nabi. Iyo hagize umunyamahanga uvuga aravuga ngo abazungu kuki baza kutwigisha uburyo tubaho, kuki batwigisha ubwisanzure, kuki ariko mu by'ukuri ibyo bamubwira ngo sigaho wibangamira abantu, wibamerera nabi. Kuko uko bamerera nabi genda ukibwira ko ufite imbaraga nyinshi zo gukora ibyo ushaka byose, ntugire n'icyuba. Ni byinshi abazungu baba bakubwiye ibyo babashije kumenya nk'ibya Rusesabagina, ariko haba hari byinshi bigenda biba. Hari nk'ababa bujwe irengero, twumvaga ibya Shyaka Gilbert, twumvaga umugore w'uburyo yafashwe. Nk'iyo wicaye ukumva umuntu w'umubyeyi, umugore muto ufite abana bato aca mu bintu bimeze kuriya mu gihugu, ashimutwa, agakubitwa, akagira ate, bikorwa n'abantu mu by'ukuri ugasanga ibikorwa birimo gukorwa mu gihugu utabitandukanye n'iby'interahamwe zakoze, usanga mu by'ukuri ari ibintu biteye isoni. Kumva uri umuyobozi, amahanga agushishikariza kubaha abaturage bawe, kubafata neza. Icyo gihe rero iyo wize uburyo ukora iyo operation, uburyo operating abantu, uburyo ubambura uburenganzira bwabo, uburyo bica, uburyo wica umwana ugategeka nyina kugusingiza, uburyo wica umubyeyi ugategeka umwana kugusingiza, uburyo wica umugabo ugategeka umugore kukuririmba. Ibyo bintu byose ukaba warabyize mu bandi ba dictator, ariko ukaba wananiwe kwiga chapitre y'ukuntu iherezo ryabo rigenda. Aho hantu ni ukuvuga ngo nta kindi kintu kiba gitegereje mu by'ukuri, uba utegereje kugwa muri wa mwobo na bagenzi bawe wigiyeho baguyemo. Ikiba kibabaje, ikibabaza abantu rwose bakaba bamanika n'amaboko bakavuga ati twaramubwiye yananiwe kumva, reka dutegereze umwobo azagwamo n'igihe azawugwiramo. Ariko impamvu tudaceceka ngo tubyihorere nuko abadictator iyo bayoboye nabi gutyo, ntabwo iyo bagiye kugwa mu mwobo ntabwo bagwamo bonyine, bawugwanamo mbere na mbere n'abo bantu bagurishije ibifu byabo, imitima yabo bakayigurisha ikajya mu gifu. Evode n'abandi bose baba bariyemeje kumuririmba no kumuvugira mu byo akora byose no mu mafuti ye, abo bose barabanza bakagwana mu mwobo. Ariko noneho agwanamo n'inzirakarengane z'abenegihugu zitari zizi iyo biva, zitari zizi n'iyo bijya, zabyukaga mu gitondo zikajya kwihingira cyangwa se zikajya kwikorera ubucuruzi,
ariko iyo miyoborere mibi iba yarabaye mu gihugu ijya kurangira ihitanye abantu batari bafitemo uruhare. Niyo mpamvu abantu duhaguruka tugakomeza kuvuga tuvuga ati buri munyarwanda ukunda u Rwanda, iyo bajya bavuga ukunda igihugu, umunyarwanda ukunda u Rwanda akwiye kubahaguruka bino bintu akabyamagana, akareba ikintu yakora kugira ngo niba ari ijwi ryo akazamura ijwi akavuga ngo ibi bintu ntabwo ari byo. Kuko hari akuntu bakunda kuvuga ngo ntabwo ibintu bibi bikorwa mu by'ukuri n'ababikora ntabwo aribo batuma isi iba mbi, ntabwo abantu bakora ibibi aribo batuma isi iba mbi, ahubwo ababibona bakabona bikorwa bakicecekera bakiyorosa bakavuga ngo reka twirinde tutagira icyo tuba, abo bantu nibo batuma isi iba mbi. Kuko mu by'ukuri abanyarwanda miliyoni 10 bahagurutse bakabwira Kagame ati nyamuneka witeza ibibazo igihugu. Kuko Jean Paul iyo ugiye kureba abantu bose bafite ibibazo, hari Kagame, hari agatsiko, afite agatsiko kenshi abantu bumva birirwa baduhera bavuga abapolisi, abasirikare, abacamanza, biki byose. Ariko ugiye ugafata nka Evode iyo avuga ngo Rusesabagina ni ikihebe ngo yakabaye yararashwe ngo we yarafashwe azanwa mu Rwanda, nta kibazo Evode Uwizeyimana afitanye na Rusesabagina. Niyo yicaye mu nzu we atekereza, ntabwo ajya avuga ngo Rusesabagina ni ikihebe, ahubwo abivuga ko yakazi ko hari shebuja urwanira ibyubahiro n'abanyarwanda bose yagize atya amenya ko Rusesabagina mu mahanga amaze kuba igitangaza, amaze kumenyekana, abanyamahanga bose bamushaka bamukunda, arangije bimutera ikibazo, bimuzamurira urwango rukomeye ku buryo avuga ati Rusesabagina urugo rwe rukwiriye kuba muri gereza. Evode rero yavuga ngo Rusesabagina ni ikirenga akwiye kuraswa, ntabwo ari uko ahari ubwihebe na bumwe aba yigeze abona muri Rusesabagina, ahubwo abari basigiriza indwara ya Kagame yo kumubwira ngo yego mwidishyi nta muntu wundi mu Rwanda ukwiriye kubavugwa, nta wundi muntu ukwiriye gushimwa, ni wowe. Undi muntu ushatse gukora igikorwa cyose yenda giteza imbere igihugu cyangwa se gituma n'amahanga abona ko hari abandi banyarwanda bashoboye, umwishe nta kibazo bidutwaye, nta n'icyo biteye, tukuri inyuma turagushyigikiye. Izo ni ingorane zikomeye Jean Paul, ziremereye. Abanyamahanga nibo batangiye kuvuga, baracecetse, ibimenyetso byose byari bihari, barabibonaga, abantu nta gihe batavugiye, ariko bakavuga ati yenda reka twihangane, hari igihe ibintu byazahinduka. Yenda kuko bakagibwamo n'icyo kintu cyo kuvuga ngo abantu bavuye mu ntambara, reka twihangane, ibi bintu bikunda kubaho nyuma y'intambara. Ariko nyuma y'imyaka 20 ntago bishobora kuba indirimbo ikiri mu ntambara. Umwana wavutse icyo gihe, ubu mu Rwanda urubyiruko rwinshi ruhari, n'abana bavutse niyo ntambara yararangiye, ntago bayizi, ntago bayibayemo, ntago rero ushobora gukomeza gukandagira igihugu ku ijosi uvuga intambara yabaye, ahubwo ukomeza gukora ibikorwa bizagarura n'indi ntambara, kuko icyayiteje ubwa mbere iyo ntambara Kagame akunda kuririmba, burya nta disikuru n'imwe ashobora kuvuga atavuze intambara yabaye. Icyayiteje ni ugufata abantu bamwe bakabuzwa uburenganzira, bakabura ubucamanza, bakabura ubuvugiro. Icyo gihe nta handi hantu biganisha mu midugararo, mu mutekano muke no mu mibereho mibi y'abantu. Rero Jean Paul, abanyaburayi bo n'abanyamerika ndetse turaza kubona byinshi, nicyo gihe tugezemo ubu. U Rwanda Kagame agiye kurwinjiza mu bihe bibi. Icya mbere kuvugwa nabi mu mahanga, kuba ahantu hose ukandagiye bakubwira, wavuga ko uri umunyarwanda bakavuga kwa wa munyagitugu. Twumve ibihano byinshi, twumve ibihano by'ubukungu n'ibyiki byose. Ibyo byose ni ibisubizo inyuma u Rwanda nk'igihugu, ni ibisubizo inyuma abanyarwanda bakabaye mu by'ukuri batera imbere, nta kibazo cy'ubwicanyi kirimo, nta kibazo cy'igitugu kirimo. Ibyo ntabwo byakabaye mu by'ukuri birangwa mu Rwanda. Ariko noneho ibi biravuga iki? Biravuga ko noneho biha akazi gakomeye abanyarwanda ubwabo kugira ngo birinde ko u Rwanda rusubira inyuma nk'ibihugu byinshi bimara igihe kinini mu bihe byo gufatirwa embargoes z'ubukungu iziki. Abanyarwanda kwiye guhaguruka bakareba amaso ya Kagame bakamubwira ngo enough is enough,
wikomeza kugwiza abanzi, wikomeza kugira abanyarwanda abanzi b'igihugu, kandi mu by'ukuri ari wowe wagize illusion mu mutwe wawe ukahimba abanzi batabaho. Umuntu ubonye ushaka gutera imbere wese ukamugira umwanzi, aho ugereje naho amahoro igihugu. Reka abanyarwanda babishoboye, abanyarwanda bato, abanyarwanda bafite imbaraga bakomeze bakore uva mu nzira igihugu bene cyo abanyarwanda. Atari ibyo rero Jean Paul, abantu bagakomeza guceceka, bakareka abantu nka Evode Uwizeyimana bagurishije ibifu byakabaye bajya imbere kuvuga ibyo bintu ntabwo birimo gukunda igihugu kandi bizakiganisha habi. Ariko icyo dushima cyane nuko hari amajwi menshi atangiye kuzamuka haba imbere mu gihugu, nubwo igitugu gikomeza kugerageza kugira ngo kirajishe, ariko ntabwo bizashoboka. Amajwi arimo arazamuka mu gihugu, hanze arazamuka, kandi azakomeza kuzamuka kugeza igihe indunduro y'ubutegetsi bubi igereho. Urakoze Jean Paul. cyane Benon, hari ibintu byinshi waheraho uvuga kuri kuri urubanza rwa Rusesabagina, harimo n'ibyo nyine byo twagiye tugarukaho nawe wagarutseho by'uko amahanga yagiye yirengagiza ibintu imbona nkubone. Nahoze ndeba uyu munsi hari ubushinjacyaha bwasabiye babagabo babiri bo muri FDLR gufungwa burundu. Reka nkubwire ibyaha ngo babarega cyangwa se bariho bababwira. Uwo navugaga ni Inyasi Nkaka, uwo basanzwe bavuga ko yitwa Laforge Fils Wazeye, wahoze ari umuvugizi wa FDLR igihe kinini. Noneho n'undi witwa Colonel Jean Pierre Nsekanabo, uyu nawe bakaba baramwitaga Bega mu izina ry'ibyiniriro cyangwa se rya code name. Uyu nawe ni wari ushinzwe iperereza rya FDLR. Bamaze kubashimuta rero ntabwo baruhije ubutabera nk'uko babivugaga, ariko ndagira ngo tugaruke kuri ibi bintu babashinjaga: icyaha cy'iterabwoba, icyaha cyo kugira nabi ubutegetsi buriho, icyaha cyo gukwiza impuha zigamije kwangisha leta y'u Rwanda mu bihugu by'amahanga, icyaha cy'ubugambanyi no kurema umutwe w'ingabo utemewe cyangwa kuwujyamo. Ibi bintu byose nabyo biri mu byo bareze Paul Rusesabagina. Ariko Benon si n'icyo gusa. Rusesabagina ibi byaha bamurega FPR ku gihe cya Habyarimana nibyo bayiregaga nayo. Ikintu kimwe mparangarukaho kenshi kandi n'uyu munsi n'abandi bose bavuga nuko kuvuga ngo uyoboye abantu bose inzira y'inkiko. Nguwo Mushayida aravuze ngo vuga uvuye aho ujya muri gereza. Nta kiruta Imana nako nta kiruta inka. Pasiteri Bizimungu, tekereza ko yaba iriya strategy yakoraga, Kagame yari kuvuga ati kuva nyuma ya Bizimungu bise ubuyanja, agakomeza abandi bagakora, andi mashyaka akavuka ya opposition, byari bikwiye kuba ikimenyetso cy'uko hari igihe ubwisanzure, freedom utazigurana, akamanyi k'umutima nka kuriya kwaba Nduhungiriki, PL, uyu mudamu Nyirakigage uri muri parlement, muze kwisegura iyo mwise gutya abantu bamwe bagira ngo ni uguharabika, ariko ni izina ryo mu bwana. Abantu bareba ba Vincent Biruta, abantu bitwa ko bari muri opposition ariko batari muri opposition. Ariko nk'ubu kubona ibi bintu byose byarabaye, ibikangisho by'ubutabera butabaho, byose bikaba bidaca intege abantu bandi bakomeza gukora amashyaka, abandi bakabongera ubuvugizi, yari kureba bakavuga ati nta kiruta inka na ba Pasiteri Bizimungu bibaye. Dr Hategekimana yaravutse, habayeho ba Diane Rwigara, habayeho abantu bandi barahunze banga gufata akamanyi k'umutima, habaho ibyo bintu byose byagombye gutanga umurongo cyangwa se guha sinye yuko ubwisanzure n'ubwigenge ntacyo umuntu abagurana nabyo na kimwe. Nge rero nkaba nshaka kugira ngo ngaruke kuri ibi bintu, ibi byaha bavugaga ni nabyo bareze na Rusesabagina n'abandi. Ndabizi neza ko Kagame abizi ko
ko nawe babimureze kandi ko bitatumaga arekeraho cyangwa se yumva ko urugamba rw'inkotanyi rugomba guhagarara ngo kubera ko barezwe ibyaha nk'ibi ngibi. Muravuga kenshi ni abo tubwira ni ba Kazura, n'abo ba Wili, n'abo ba Kabanda, n'abo ba Ntamuhoranye, n'abo basirikare barimo ba Mubaraka Muganga, ba Munyuza, kuko ibi bintu byose nubwo bavuga ko barwaniraga guca ubuhunzi, uko bigaragara bisa nk'aho ari ubuhunzi bwabo bwite bacaga. Mbese ni ukuvuga ngo njyewe ubwanjye ndarwanira kugira ngo ntazongera kuba impunzi, njyewe Dani, njyewe Kazura, njyewe Mubaraka Muganga, njyewe Munyamvumba, njyewe Joseph Nzabamwita, njyewe Kagame ubwanjye bwite, njyewe Jano Ruhunga, njyewe Rwagasana, kubera ko yabaye kuko ari uguca ubuhunzi mu Rwanda. Ibi birego nk'ibi ngibi byose ntabwo byakabaye biriho, ari ibibero kurega FDLR, ari ukurega bariya ba Rusesabagina ibyakabaye. Tekereza ko na FDLR ntekereza nka buriya bavuga ngo gusebya amahanga, ngo kwangisha u Rwanda, ngo ukoresheje isebanyabuhanga ngo mu mahanga. Ni ukuvuga ngo icyo babarega ni uko batavuga u Rwanda neza, batavuga guverinoma y'u Rwanda neza. Icyo bashaka ko bavuga ni iki? Ni uko baciye ubuhunzi, ni uko hari demokarasi mu gihugu, ni uko nta karengane kaba mu gihugu, ni uko ubutabera bukora mu Rwanda. Ibi byose nawe nanjye Benoni dufashwe, ibi ni byo bashobora kuturega. Ni ibyo byo kuvuga ngo dusebye u Rwanda, kubera ko tutari muri uwo murongo. Bikanyica cyane iyo ntekereza urugamba rw'inkotanyi, cyane cyane ko turuvuga muri uku kwezi kwa 10. Urugamba rw'inkotanyi ubona n'uyu munsi bashyiraho cyakora icyiza, bashyira ku bitangazamakuru byo mu Rwanda n'amarchive FPR, ubona ko nabo bagize ikimwaro n'ipfunwe, yenda kubera uburyo umuryango wa Rwigema ufashwe. Bashyiraho ibintu byose byo hagati mu ntambara, amafoto y'abariya ba Kagame n'abandi bamukurikiye, ariko ntushobora kubona amafoto nk'aya Rwigema, bariya ba kera batangiye iriya revolution ndetse n'iyi mood cyangwa se icyo bari bagamije, aribo bari baragishyizeho. Abandi basa naho baraba executor, uyu munsi bakaba nkaho wagira ngo ntibari bazi iriya kadaship yakozwe, cyangwa se buriya kiriya gipindi batanze nkaho koko kitigeze kibaho, cyangwa se ntawe uzi icyo cyari kivuze. Ndagira ngo cyangwa cyari kigamije gusa nyine umugani kwicira ubuhunzi ku giti cyawe. Ndagira ngo ngaruke ngusubize ijambo, yewe ndetse tunasoza n'iki kiganiro. Hari ibyo bintu byose bimaze kugaragarira Kagame ndetse n'amahanga na FPR n'abasirikare bariya bose na ziriya nkiko. Wavuga uti mwagure gereza, ahubwo mwagure gereza kuko ibi ntibizigera bihagarara. None bimaze kugaragara ko amahanga ya mwose, ibindi bihugu bariya ba Maduro bandi n'abandi bose bafite amavuta, abandi bafite ubukungu, abandi baranahinga bakeza. Ejo bundi mu kiganiro nakoraga ubushize mu gihe niki twavugaga ko n'amata bayabuze, ibitunguru bitaboneka, byikubye inshuro 3, kugurisha igitunguru inshuro 3, inyama inshuro 2. Ibyo bintu byose yaba ari ibindi bihugu, wenda uvuga ko ifite arrogance nka Kongo igize arrogance. Igihugu gishobora kutagira infrastructure. Benoni muri Kongo gihe niho navukiye, gishobora kugira imihanda mibi cyane, abaturage ntibagire ubuhahirane, ariko bakajya munsi y'inzu bagahinga ibijumba, bagahinga ibishyimbo, bagahinga amazabi, bagahinga amatunda, ibyo bashaka byose bakabihinga, yenda abana ntibagiye ku ishuri cyangwa se bakiga nabi, ariko mu nda hatekanye. Mu Rwanda ibyo bindi urabizi ko bidashoboka, ntabwo mu Rwanda bishoboka. Irindi kosa rya kabiri u Rwanda rwakoze ku buryo survival yayo idashoboka na busa, nongere mbitsindagire FPR ku buryo idashobora gusurvivinga, nuko na business zari zihari mu gihugu
zose kubera kuba isi harusahuzi bazivanyeho bahita bazishyira zose muri FPR. Abatari muri FPR bambaye flag ya FPR babaye abo bise abashumba. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ukore business muri icyo gihugu nuko ugomba kuba uri umushumba, biri controle muri mu mutima wa FPR Inkotanyi. Ibyo rero ntabwo bituma ubukungu bushoboka mu gihugu. Ni ukuvuga ngo iyo abaturage badafite amafaranga, FPR idashobora kandi yayajyana hanze, bankruptcy naho ngaho ituruka. Nubwo bafata inguzanyo zingana gute, nubwo baguha inguzanyo za miliyoni na biliyoni y'amadolari, ntabwo ushobora gusurvivinga mu gihe ubukungu butari spread out mu gihugu nk'uko mbese abacuruzi bacuruza, bamakaye bacuruza. Ibi ndabivuga mu gihe uyu munsi hari abantu nabonye bagera kuri, unyihanganire gato cyane ndetse nacyo nsorezaho nkaguha ijambo bwana Benon. Hari ibintu berekanaga uyu munsi nabisomaga kuri ndumva ari Imvaho Nshya, aho berekanaga abacuruzi bashubije ikarita, bavuga ati dutanze imihoho mufate ibintu byanyu, ntabwo ibi ngibi tubishoboye. Reka nze mubwire abo bacuruzi bashubije ibintu byabo nuko mbona ntariho mbibona aho byari byanditse, cyangwa se ndumva mbibonye ngo hari abantu bagera kuri 15 uyu munsi. Si ukuvuga ngo abo ngabo ni benshi, ariko nuko bigaragara ko ubucuruzi bwananiranye cyangwa se ubuzima bwananiranye mu gihugu. Ntabwo ari bo ba mbere, ubushize twarabivuze, hari abandi nabo twabivuzeho ko bari bamaze gutanga imihoho cyangwa se bavuze ko badashobora kongera gucuruza, amakarita yabo barayasubiza. Yenda kwirirwa njya kuri liste y'aba bantu, sinzi ko hari n'icyo binamaze, ariko reka nyababwire anyways. Hari yitwa Wavebox Limited yo mu mujyi wa Kigali, yavuze ati musubirane ikarite y'ubucuruzi. Impinga Urumuri Health Post nayo ni ya Gisagara, bati musubirane ibyanyu. Side Developers Limited iyo ni ya Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Yitwa Sin Graphic nayo ya Kicukiro. Yitwa Kadabra yo mu mujyi wa Kigali Gasabo, ubwo ndumva ari Kigali. Active Courage Activities iyo nayo ni ya Gasabo. Synergy Property Development Services iyo nayo ni ya Kicukiro, nayo yavuze ati musubirane ibintu byanyu. Dialogue and Plus Limited Nyarugenge. Techno Pro Enterprises Limited iyo ni ya Nyarugenge, nayo ati musubirane ibintu byanyu. Dietrice ya Kicukiro. Gira Industry Clothing Limited nayo ya Gasabo. Izi zose ni za Gasabo. Yitwa Organic Trade Company nayo ni ya Gasabo. Yitwa L&B Salon ya Kicukiro. Olam Rwanda ya Gasabo. Luno Rwanda Limited aha hose bagiye, nayo ni ya Gasabo. Bagiye batanga naho batuye na za TIN number, TIN number yayo. Bati umuntu wese ufite impamvu ifatika itambire gukurwa mu gitabo cy'aya masosiyete y'ubucuruzi asabwe kugira ngo abigeze ku mwanditsi. Icyo mvuga, abangaba ni abantu basabye kuva mu bucuruzi. Ntabwo abangaba ni bake cyane, igitonyanga, ntabwo ari bo bagize ekonomi mu Rwanda, gusa nuko nzi ko hari n'abandi babigize. Ikindi, ejo bundi twumvaga abantu nabo bavuze ngo bafatanye ibintu bitujuje ubuziranenge. Miliyoni bakora umukwabo mu gihugu, bafata ibintu by'ibicuruzwa bigera kuri bifite agaciro ka miliyoni 90. Ikintu cyanshekeje bwa mbere ni ironi irimo kumva ngo leta y'u Rwanda ngo ikeneye ngo abantu ngo badafite ngo ubuziranenge, nako ngo igiye kugira ngo abantu ngo badacuruza ibintu byuje ubuziranenge. Natekereza ko bafabrika n'amarozi yo gushyira mu biryo byo mu buzima bw'abantu, ariko ngo ibintu ngo ntibifite expiration date, ngo ntibifite aho byakorewe. Bikansetsa cyane kumva u Rwanda ruvuga ngo ubuziranenge ngo bakoze umukwabo. Nkibaza
aho ibintu bidafite ubuziranenge bya mbere muri ya biro zabo, ibyo by'amarozi n'ibindi ukuntu biri bikwirakwiye hirya no hino, nkibaza ukuntu batanashobora no kujya n'ikimwaro bakavuga bati icyo tubamburiye ni uko batujuje ubuziranenge. Ariko ibyo yari blage, kuko nzi ko umuntu nta kintu cyujuje ubuziranenge kiri mu burozi. Ibyo ntibabireba ko ibyo bicisha abantu nabyo bidafite ubuziranenge, ahubwo aribyo byica abo bantu, ngo bazize ko ngo badafite, ngo aho byakorewe ngo bidafite expiration date. Ibyinshi amakuru dufite ni uko byavuye mu Bugande badashaka gucuruzwa mu gihugu, ngo bizamura ekonomi y'Ubugande. Benon iby'u Rwanda ibi ntabivuga bukira, ibi bya FPR na ekonomi yayo. Ariko ikintu gusa conclusion irimo aho nsoreza ni uko ibi byose biragenda byerekana scrambling regime, birerekana irindimuka ry'iyi ngoma. Ibimenyetso bihari ntabwo bikiri bya bindi byo kwihisha, hahandi yageraga bagafungura tapi huje. Ubu ngubu ahayifungura ni muri Libya, nako ni muri Arab state, kubera ko abandi bamaze kumumenya. Iyo ubona European Union yicara ikavuga ati no, n'amafaranga bya bindi byo gufata mama nabyo ntibikiriho. Mu byo basabye kumurekura Rusesabagina, basabye byinshi cyane, bavuga amategeko ishyano ryose agera kuri 40 n'amasezerano u Rwanda rubereye membre n'ayo bashingiraho bavuga ibyo bintu. Bigaragara ko nta mikino ihari. Nk'uko nabivuze ngitangira, abadepite bose ba European Union uretse babiri bonyine nibo batatoye in favor. Ibi ni ikimenyetso, ni statement ikomeye cyane. Niba ufite ikindi wasorezaho mbere ko dufa mu kiganiro, Benon ijambo ni ryawe, bitabye tugasoza ikiganiro. Urakoze Jean Paul, ibintu ubivuze neza, mu by'ukuri bisobanuye neza, ku buryo cyane cyane ubutumwa abantu baba banakora hano bugenewe cyane abategetsi bo mu Rwanda, ariko iyo bananiwe kumva, noneho abanyarwanda muri rusange nitwe tuba tugomba kumva aho tugeze, igihugu cyacu aho kigeze, no kumenya uko tugomba guhagarara. Ikintu cya mbere twavuze n'ubu dusubiramo ari byo twabonye muri parliament batoye hano y'Uburayi, nuko hari ikibazo cyo kuba inzego zarateshejwe agaciro, mu by'ukuri zitagikora akazi zikora. Ibi bintu byatowe na parliament y'Uburayi byakabaye byatowe na parlement y'u Rwanda. Inteko ishinga amategeko y'u Rwanda, imitwe yombi yakabaye yicaye ikiga kuri kino kibazo, igafata umwanzuro, igahamagara, ikagira icyo ivuga mu by'ukuri kuri urubanza rwa Rusesabagina. Ariko inzego zacu ntacyo zikora. Inzego z'igihugu zateshejwe agaciro, zose zibereho guharanira inyungu z'umuntu umwe, abo ishaka kwica. Izo nzego zikabaho kugira ngo zibisigirize, zivuge ngo nta kibazo, ni amahoro mu gihugu. Noneho kuba amahanga yari yatangiye kudukorera akazi, icyo birerekana aho indwara yacu igeze mu by'ukuri imaze kugera kure. Ikindi cya kabiri bavuga ku byaha bakunda kurega abantu, bati kwangisha abantu ubutegetsi, gukora ibiki byose, kujya mu mitwe y'iterabwoba. Nk'ibyo bya Rusesabagina bafite ubu videos bakunda gucishaho, bakavuga ngo yaravuze ngo igihe gisigaye n'icy'intambara, iki byose ngo yarari ngo busa ntimubibona. Ariko that's a scapegoat, kuko ikintu cya mbere, hari igihugu kigomba kujya mu nzira runaka kugira ngo ibyo bibazo byose bikemuke. Ibyo duhora tubivuga, ibibazo by'inyeshyamba, ibibazo byo kuvuga ngo gusebya igihugu, hari umurongo igihugu kigomba kwinjiramo, ibyo bibazo ntibyongere kumvikana mu gihugu. Uwo murongo ni uwuhe? Ni uw'ubwisanzure, ni uko buri munyarwanda wese, bititawe ku bwoko bwe, bititawe ku idini rye, bititawe aho aturuka, agira ubwisanzure mu gihugu, atagendeye ku ishyaka, atagombye uburenganzira bw'ishyaka riri ku butegetsi, atagombye uburenganzira bwa perezida uri ku butegetsi, ahubwo akagira ubwisanzure butanga umusanzu we mu gihe ari ku isi, kugira ngo igihugu cye gitere imbere. Iyo niyo nzira. Ibyo bavuga ngo by'ubudasa, ngo bo bafite uko bahisemo kuyobora igihugu, ngo nta budasa buri mu Rwanda na bumwe. Ibyo bakora ni ibintu byakozwe ahandi, ni ubunyagitugu bwakozwe n'ahandi hose,
nta gishya ibyo babeshya abanyarwanda ngo twe twahisemo demokarasi tubereye, twahisemo ubudasa, twahisemo kugira ko tuyobora, ni ikinyoma. Babibeshya yenda abandi bantu ntazi badakurikirana uko isi yabayeho guhera kera. Nta budasa na bumwe buri mu Rwanda uyu munsi. Ibintu bihari barakora copy paste y'abanyagitugu, kandi uko byarangiye ahandi hose birangira mu muyonga, bikarangira mu marira, bikarangira mu bibazo biremereye. N'ahandi rero nuko ahantu hose hari imiyoborere nk'iy'u Rwanda, gufunga abantu kwamburwa ibyabo, ubutaka, ubucuruzi bakabubambura, hagakorwa ubucuruzi na leta. Mu by'ukuri tuzi ko ubundi ubucuruzi kugira ngo igihugu gitere imbere, ubukungu buzamuka buturutse hasi mu baturage bukazamuka hejuru. Ntabwo ubukungu bw'igihugu bushobora kuzamuka buturutse muri leta hejuru bumanuka bugiye mu baturage. Icyo gihe bimeze bityo byanze bikunze birahirima. Nicyo kiri mu Rwanda. Abaturage ntabwo bazamuka, abaturage hasi buri gihe barataka inzara, barataka imibereho mibi, barataka ku bucuruzi butagenda, abantu nta kazi gahari, ntaki. Ariko u Rwanda rwo abategetsi bakagenda bagafata inguzanyo hirya no hino, bakiba ibikorwa by'abantu ku giti cyabo, bakabizana bakubaka inzu, bakubaka umuhanda umwe, bakavuga ngo dore iterambere ryabaye. Iryo terambere ntabwo rihari. Ahantu rero hari imiyoborere imeze kuri hose niho usanga hari ibibazo, hari inyeshyamba, hari abantu basakuza bavuga ati nyamuneka, hari imyigaragambyo, hari kuko ikiremwa muntu kivuka gishaka kubaho, kwigenga, kwishyira ukizana. Iyo rero ukibujije, nta handi hantu biganisha. Nyine nibyo tubona ubu mu Rwanda, ibihugu bidafite imiyoborere nk'iriya yo babeshya abanyarwanda ngo ni ubudasa, kandi mu by'ukuri ahubwo ari ukwigana ubutegetsi bubi. Hose niho biba. Ntabwo ibyo bibazo ushobora kubyumva mu Busuwisi, ntabwo ushobora kubyumva muri Sweden, ntabwo ushobora kubyumva mu bihugu byose aho umuturage kimubabaje kivuga kandi ntavuge ngo yangisha abaturage ubutegetsi, kuko nta nubwo ushobora kwangisha abandi ubutegetsi. Niba hari kitagenda neza, ufite uburenganzira bwo kukivuga. Ibintu byo kubwira buriya Kagame akorera abuse abanyarwanda, abakorera icyo bita infantilization. Ni ukuvuga ngo aragenda, uzumva kenshi akunda kuvuga ngo iyo demokarasi bavuga ahandi ntabwo hano ishoboka. Icyo kintu yakivuga, abavuga ko abanyarwanda mu by'ukuri bakiri injiji, ubahaye ubwisanzure ntacyo bashoboye, baracyakeneye kuyoborwa nk'ihene cyangwa nk'inka, ugakubita ugashorera. Ako ni agasuzuguro mu by'ukuri agiriye abanyarwanda. Abanyarwanda bakwiye kwinjira mu murongo, mu nzira nk'iy'abandi bantu bose batuye isi, bakinjira aho umuntu unyazwa ibye ahaguruka akabivuga, ntibyitwe kwangisha abaturage ubutegetsi. Aho umuntu ubucuruzi bwe niba bubangamiwe avugwa, inkiko zigahaguruka zikamufasha, ibibazo bigakemuka. Naho kubwira abantu ngo ibyo mwumva ahandi hano ntabwo bishoboka, kandi ibyo mwumva ahandi, avuga i Burayi, avuga muri Amerika, avuga n'ahandi, tuzi ko aribo bateye imbere bakagira icyo bageraho. Iyi nzira we yahisemo yo gufata abantu akabafungirana, akabuza kuvuga, akabambura ibyabo, agafunga, aho byabaye hose ibihugu byabayemo ni ibikene, birimo imvururu, nta na kimwe cyateye imbere giciye mu nzira nk'izo Kagame ajyanisha n'abanyarwanda. Ibindi rero byose ibyo avuga, izo nkiko n'iki byose ni urwitwazo, ni ibintu areba nawe yicaye. Ese iyo avuga ngo bagashyiraho ibintu byose bakavuga ngo dore ibyo Rusesabagina yavuga, ubu hari video nimwe bashobora kutwereka by'abagambo ufunze bakata imyaka 20, hari video nimwe bashobora kutwereka, hari umutwe w'inyeshyamba bashobora kutwereka yashinze, hari ishyaka bashobora kutwereka yashinze. Kagame wenyine akwiye kuba yicara akabanza we akitekerezaho nk'umuntu, akaga nka by'abagambo, akavuga ngo data ko mpimba, nkavuga ngo yaraye mu ishyaka iri n'iri, uyu yavugaga ibi n'ibi, ngombwa pe none namufashe yajyaga avuga ngo ndi umuntu mubi, dore nguyu, dore audio ze ngizi. Hari audio nimwe yatwereka y'abagambo akavuga ngo dore icyo yavuze, dore icyo yakoze. Ubu se ntakati imyaka 20. Icyo ni ikibazo kiremereye. Rugigana ngabo
ubu hari video nimwe ashobora kutwereka, hari ishyaka na rimwe ashobora kutwereka, hari umutwe w'inyeshyamba ashobora kuvuga Rugigana Ngabo yigeze ajyamo akavuga ngo agiye gushinga umutwe w'inyeshyamba. Ibyo byose ntabihari, ntibakatiwe si imyaka n'imyaka. Ibyo rero iyo bimaze kugenda gutyo ukaba utangiye gufata abantu ukabafunga, abandi ukabica nk'uko twabivugaga Jean Paul, inzego zakabaye zigira icyo zivuga, inteko ishinga amategeko, ubucamanza, igisirikare, igipolisi cyakabaye gihaguruka kikarengera abantu barengana, bikaba ntacyo bigishoboye gukora kugeza ubwo abanyamahanga batuye ikantarange batangira kubona ibibazo biri mu gihugu cyawe, wowe uhumirije n'inzego zawe musa nkaho mutabibona, umuriro ugiye kwaka mu nzu yawe mu by'ukuri. Icyo ni ikibazo gikomeye, ariko aho nasoheza ni uko abanyarwanda bagomba kumva ko nta budasa bakeneye, inzira y'iterambere irazwi, ni abantu kwishyira hamwe, ni abantu gukorera hamwe, ni abantu guha ubwisanzure umuntu akazana umusanzu we ukungana ukabitekereza mu bushobozi bwe ntawe umuhagaze ku gakano. U Rwanda ntabwo ari igihugu cy'umuntu uwo ari we wese, si igihugu cy'ishyaka iryo ari ryo ryose. Yewe akenshi Jean Paul nkunda gukurikirana cyane abantu bahoze muri leta ya Habyarimana, iyo bavuga mwumva akantu k'akababaro ku buryo ibintu byabo byasenyutse mu buryo batateganyaga. Bahoraga mu ndirimbo barimba ngo muvoma yacu izatera imbere, ngo emerende, ariko byabasenyukiye ku mutwe. Ibyo ni isomo rikwiye kubera abantu bose ko u Rwanda nta shyaka rifite uburenganzira ku Rwanda, nta bwoko bufite uburenganzira ku Rwanda, nta mutegetsi ufite uburenganzira ku Rwanda. U Rwanda ni urw'abanyarwanda. Niba dukeneye iterambere, tukaba dukeneye ko ibibazo by'inyeshyamba by'ubuhunzi, urabizi ko mu ntego za FPR harimo guca ubuhunzi. Impamvu zitera ubuhunzi ntabwo ari uguca ubuhunzi, kuko ntabwo ushobora guca ubuhunzi. Ikintu ushobora guca Jean Paul ni impamvu zitera ubuhunzi. Iyo uciye impamvu zitera ubuhunzi, ubwo ubuhunzi nabwo uba uciye. Ariko kuvuga ngo urashaka guca ubuhunzi ariko wongera impamvu zitera ubuhunzi, ntabwo ubuhunzi bushobora gucika. Igitera ubuhunzi ni iki? Ni ukuba umuntu adashobora kubona ubutabera igihe yarenganyijwe. Ni igihe umuntu abaye mu gihugu ameze nk'ucumbitse mu nzu y'umuntu kandi igihugu ari iki. Icyo gihe aho kugira ngo ube impunzi mu gihugu cyawe, uragenda ukajya gushaka ahandi hantu uboneye uburenganzira. Ibyo bintu iyo bimaze kubikora ukaba ari byo ushyize imbere, ahubwo ukirirwa uririmba gusa ngo u Rwanda rurafunguye, ngo abantu bari mu mahanga bariyo ku bushake bwabo, ngo impunzi zirabyitera. Ariko ubizi ko mu Rwanda hari abantu bafungiye ubusa, bazira ubusa, ukatira imyaka wishakiye, inzego zose zagombye kuba zigira icyo zikora ntacyo zikora. Ibyo bintu ubizi neza ko ari kwikirigita ugaseka wenyine, ariko uzi ko ibyo ukora atari byo. Nibyo bavuga ngo ibintu byinshi ababikora baba bavuga ngo ntabwo dushaka kongera gusubira mu buhungiro, ariko iyo ushaka kudasubira mu buhungiro ushyiraho stability, ugashyiraho inzego ziramba. Ariko iyo ukoze ibintu byo kuvuga ngo nirize uyu munsi, ugafunga abantu ubaza ubusa, ukongera umujinya mu bantu, mu by'ukuri ahubwo ukurura ibintu bizatuma ari wowe ari n'abana bawe cyangwa se n'abandi bantu b'inzirakarengane ahubwo bisanga mu buhungiro, nk'uko n'ubu ngubu uteza abantu benshi kuba mu buhungiro kandi batakabubayemo. Jean Paul naho nasoheza, icyo nasoheza nk'uko mpora mbivuga, buri munyarwanda ibintu bibera mu Rwanda biramureba. Buri muntu akwiye kugaragaza urukundo akunda igihugu cye, agahagarara akarengera u Rwanda na bene rwo. Nta kundi kururengera, ni ukuzamura ijwi ryawe uko ringana kose, ni ukwitandukanya n'ikibi gihari, ukavuga uti u Rwanda nta mwihariko rukeneye, nta budasa dukeneye, inzira y'iterambere turayizi, iyo dukwiriye kujyamo, ubutabera kuri we bose, ubwisanzure kuri bose, niyo nzira yonyine. Ubundi atari aho ngaho inzira ni mbi Jean Paul. Ariko uko tugenda tuvuga nizera ko kandi biranagaragara bizakomeza kugenda bihinduka kugeza ku munsi wa nyuma. Urakoze Jean Paul. Ni ukoze bana Benone Ngombwa, ndagira ngo ngushimire cyane n'abadukurikiye. Nk'uko bivuze
ngukuye akatsi kamwe ku nzu y'umwanzi ngo abayisenye. FPR igihe cyose aka kantu uyu musanzu mutoya cyangwa jye nawe twita mutoya dukora buri wa kane n'abandi bakora buri wa kabiri n'abandi bakakora buri cyumweru wa mbere n'uwa gatatu, ibi biganiro bigenda bikorwa by'exposa iyi ngoma. Iki ni kimwe. Ikindi cya kabiri binerekana bikomeza nako gukangurira abantu bamwe na bamwe ntiyaburemo umuntu umwe wenyine uko yaba ameze kose, umuntu umwe akavamo akavuga ati ibirarenze. Ni nayo mpamvu abantu bose ntabwo bahakurikira rimwe, biza igihe cyabo. Ariko iyi nyigisho cyangwa se ubukangurambaga ibyo wari uvuze rwose ni ihame kuko bifite benshi bikangura. Bene uretse n'ibyo byo gukangura abantu, hari bariya basirikare. Uvuze ikintu gikomeye cyane kandi cyiza, ntekereza ko nabo aho babyumva barasigara babitekereza. Iyo wumva European Union iza kwicara ikavuga ngo reka twige kuri iki kibazo cy'u Rwanda cy'akarengane gakorerwa abanyarwanda, ntabwo ari akarengane gakorerwa abanyamahanga. Icyo bo bariho barengera ni partenariya yabo n'u Rwanda. Ese partenariya yacu n'u Rwanda iyi ntidukoze isoni? Ntabwo ari akarengane bakorerwa, ni twebwe byugarije. Noneho reka bareke no kuvuga bati abanyamahanga be kuturebera, be kuba aribo baza kwiga ku bibazo byacu ngo bibaraze inshinga, barare badasinze bakora ziriya resolution zose byakomeje kuba bikorwa na Nyirakigagi cyangwa se Mukabarisa Donatille wo muri PR ari bukuriye parlement. Ahubwo sinzi niba munyumva, ndabona ikiraga bambwira ko batarimo kunyumva, ariko ndabona banyumva. Uranyumva wowe Benon? Yego ndakumva neza rwose. Urakoze cyane. Kuri iki nanjye niho ndiho nsoreza ku ijambo wari uvuze, kubona parlement y'amahanga yiga ku bibazo bijyanye n'ubutabera bw'u Rwanda. Abiwacu barimo bagona hariya, ahubwo bashaka za resolution zivuga ngo abantu ngo banga umukuru w'igihugu cyacu. Bira bintu birababaje cyane kubona izindi ngabo zo muri Mali, zo muri Guinea, zo mu bihugu hose zivuga ziti no, enough is enough. Njyewe nta n'ingabo ndigera mbona zifite impamvu yo gukora kudeta kurenza iyo mu Rwanda. Ntazihari mu gihugu, mu isi hose. Mu gihe abantu bugarijwe kuri uru rwego, bugarijwe abahinzi barugarijwe, abazunguzayi barugarijwe, abanyeshuri barugarijwe, abacuruzi niba ntabavuze, biteye isoni. Ni igihugu cyafashe ahantu hose, abafite amazu barayambuwe, abacuhingaga ibyo bahinga nabo barabyambuwe, abantu bari bafite za independence mu bintu runaka ntibishoboka, yewe na salary zose barazikata. Nta gihugu cyagombye gukorwamo revolution kirenze iki ngiki. Nta gihe na rimwe ingabo zaba justifiye kurenza iki ngiki. Ziramutse zikoze zivuze reka dufate ibintu mu maboko. Bikambabaza kubera ko nzi neza ko bari abasirikari abenshi muri bo yenda byari mu mitima yabo ntitubizi, ariko nzi ko muri kampanya bahagurukije bava i Burundi, bava muri Kongo, bava i Buganda, bava mu bihugu bitandukanye, Tanzania, nuko bavugaga bati no, tugomba gushaka igihugu. Ntabwo nari nzi ko ari igihugu ku giti cye kuruta ko ari icy'abanyarwanda. Bitari ibyo ntabwo mwamuri ingabo, mwamuri yo canshuro, mwaba koko
muri agatsiko k'amabandi kitwaje intwaro. Benon, reka dusoze iki kiganiro cyacu, tuzabigarukaho ibindi mu biganiro bikurikira. Nahoze ndeba amashuri bavuga bati ntituzongera kwemera ko abanyeshuri batsinzwe bimuka. Ibyo ntabwo ari ikibazo, ariko ntekereza uburyo changement zikora, impinduka zikora bikansitana, kuko nta nubwo hashize igihe bavuze bati ntawe uzongera gusibira mu Rwanda. Ariko ibyo sinshaka no kubitindaho kuko n'ubundi ibyo byo byanasobanuka. Ngiye icyo mvuga ni uburyo babihindagura mu kanya. Ukumva abantu ngo uyu munsi wari wicaye uzi ko yenda byari bifite ugendera ku mategeko y'ubushize, bati no, umwiherero w'abayobozi wahinduye ibintu muri ubu buryo. Ibyenda tuzabigarukaho ikindi gihe. Beno, reka nongere ngushimire, twabanye muri ikiganiro nk'ubusanzwe, n'abandi mwese mwadukurikiye, mugire ibihe byiza aho muri hose. Mu kiganiro cyari uyu munsi muri kumwe nanjye Turashimye Jean Paul ndetse afatanyije na Ngombwa Benon. Mugire ibihe byiza Benon, by'umwihariko ndagushimiye. Ugire ibihe byiza nawe Jean Paul akoze. Hame abashaka intambara barindira ubusa.